rwose inzego zidufashe zimugira inama si umugenzacyaha Tom Ndahiro si umushinjacyaha si umucamanza areke inzego zikora akazi kazo abo ba jenosideri turabizi ko bahari hari abafashwe hari abagikurikiranwa hari abataratabwa muri yombi cyaha cya jenoside ntigisaza Tom Ndahiro n'abandi babyumva kimwe nawe bareke kuvangira leta y'u Rwanda ajya vuga hari imvugo ajya akoresha ngo kubiburwango ngiye nabonye ari we ubiburwango mu banyarwanda so akwiye rero kugirwa inama n'abandi bameze nkawe tujya tubabona sindabavuga nabo nzabavuga nk'undi mushakashatsi agomba kuba ari kuyihe nivu cyangwa ku ruhe rwego muzabaze kwikufite doktora hari ntuza hari hazagira umuntu utubwira cyangwa nawe azagihana tubwire ko kaminuza yizi yariyo niveau ya recherche urwego donc niveau imushyira ku rwego rw'abashakashatsi muri uru Rwanda yayikuye hehe ndasaba inzego z'ubuyobozi bw'iki gihugu inzego z'umutekano inzego z'ubugenzacyaha inzego z'ubushinjacyaha inzego z'ubutabera kumugira inama yo kuba atuje na munyarwanda ukwiye gutoneshwa undi ngo akandagirwe nta munyarwanda ukwiye kuvuga undi aceceke waratubangamiye ndababangamiye se n'ababangamira ahubwo ntabwo ari mwe mbangamiye ibibi mukora Kongeye kubashimira nshuti bakunze mu Mavu TV online nize ko mukomeje kugira ibihe byiza cyane kuri mwese mukomeje kubana natwe mu biganiro bitandukanye turabashimira inkunga mudutera z'ibitekerezo ibitekerezo mukomeza kuduha rwose bikomeza kutwubaka mukomereza aho ngaho nkuko rero ibyo byose no kudukurikira no gusharinga ibyo tubagezaho ibyo byose bidutera imbaraga zo kubashakira amakuru n'ubundi yo ku isoko tujye kuganira na Asman n'umuyobozi w'ikinyamakuru cyitwa Rugari akadomonet ubwo araza kutubwira impamvu akadomonet kuko nabyo hari impamvu ubwo ngubwo niwe tujye kuganira n'umunyamakuru bimazemo iminsi yakoze itangazamakuru yakoze n'indi mirimo itandukanye mu byo tujye kuganira araza kutubwiraho tujye kuganira nawe rero ku bigendanye n'umwuga w'itangazamakuru akora dukunze kumwumva atanga ibitekerezo ku maradiyo atandukanye ahantu hagiye atandukanye ati twavuze dutereka dushake Asman tumuganiriza atuhe ibitekerezo bitandukanye Asuma watangira wibwira abadukurikiye Asumani ni muntu ki umuntu dukurikiye yamumenya ate nakoze cyane Theo nitwa Asumani niyo nambaza ndi umunyarwanda utavangiye ndubatse mfite abana batanu banyizihiye na mama wabo nkuri itangazamakuru uyu mwaka ngira ngo ni nk'uwa 2021 ndi mu itangazamakuru ariko hirya y'ibyo mu buzima busanzwe mu buzima nabayemo nabaye mu nzego z'umutekano w'igihugu index far abo bita x far abo bita inzira bwo niko bayivugaga nakoze igisirikari cy'u Rwanda ntabwo no umusirikari wa Habyarimana no umusirikari w'u Rwanda no umusirikari w'igihugu ariko mu gice cya gendarmerie nize ibijyanye no kugenza icyaha n'iperereza nyuma yaho nakoze muri leta ndi umugenzuzi cyangwa inspectori ni muri leta ya mbere ya 1994
leta ya mbere ya 90 leta ya mbere y'itariki 9 sukwezi kwa karindwi ubu ni leta y'umwe bw'abanyarwanda yego imbere yari leta y'iki imbere yari leta y'u Rwanda yari leta y'u Rwanda nyine yari leta y'u Rwanda ubu turi muri leta y'umwe bw'abanyarwanda yo iyobowe na nyakubahwa president Paul Kagame icyo ibyo nkubwira rero icyo gihe u Rwanda rwayoborwaga na president Juvenal Habyarimana wabanje kuba general major nyuma ubundi iyo umusirikari bibaye ngombwa ko ajya mu buyobozi bwo ku rwego nka ruriya bwo kuyobora igihugu arabanza akava mu gisirikari hanyuma agasigara yitwa kanaka ipeti ngira ngo uranabyibuka uranabizi mu buryo bundi bwa demokarasi na nyakubahwa Perezida Kagame ubu ngira ngo ntibakimwita General Major Paul Kagame ya ubu ni nyakubahwa Perezida Paul Kagame ni ukuvuga ngo rero hari ibi bintu bibiri bidahura ntabwo waba uri umunyepolitiki wowe n'umusirikare nyakubahwa Perezida Kagame ni umunyepolitiki ariko yabanje kuba umusirikare inzego z'igisirikari ayoboye urugamba rwo kubohora igihugu nk'uko bivugwa nyuma y'uko waruboye bwa mbere leta cyangwa nyakwigendera General Major Frederic Gisa Rwigema atabarutse ku itariki ya 2/10 mu 1990 ubwo rero jyewe nari mu gisirikare cya leta y'u Rwanda yari iyobowe na perezida Juvenal Habyarimana nari umusirikare w'u Rwanda ubwo ndagira ngo bize gusobanuka neza ntabwo nari umusirikare wa Habyarimana oya Habyarimana nta basirikare yagiraga hari abasirikare b'igihugu kimwe nuko ubunya kuba perezida Kagame nta basirikare agira abasirikare RDF ubu ni ingabo z'igihugu Rwanda Defense Forces RDF ni ingabo z'igihugu burya abantu bakwiye no kubyumva neza nta nubwo ndaboneraho no kugira ngo mva n'abantu mu rujijo ntabwo ngiye nemera ko umuntu ajya hariya cyangwa abantu bajya hari bakitirira umuntu ingabo abasirikare oya niba ari Rwanda Defense Forces ubwo ni ingabo z'u Rwanda ni ingabo z'igihugu niba hariho fare forces za Rwandese zari ingabo z'igihugu ntabwo byari FAH forces za Rwandese Habyarimana oya icyo kintu rwose n'abantu bajyaga njya numva bivuga reka mbonereho uyu mwanya wo kugira ngo mbigorore abantu bumve ko abasirikari ingabo z'igihugu ingabo z'u Rwanda zari muri iki gihugu mu gihe cyayoborwaga na Juvenal Habyarimana ntabwo zari ingabo z'igihugu n'ikimenyimenyi nyuma yo kuvaho ku butegetsi bwe izari ingabo z'igihugu icyo gihe muri leta yayoboraga zavanzwe niza RPF ubu bose ni Rwanda Defense Forces ubwo nuza kumbaza ingero wenda ndaziguha kuko turabafite hano benshi turabafite nshatse nanahera no kuri minisitiri w'ingabo z'u Rwanda uyu munsi minisitiri wa defense ndakubwira n'abandi kuko bamwe twaranabanye twaranakoranye yego murasira yabihakana se bo ndunguwe rero nyuma ibyo nakubwiraga naje gukora muri leta ndi umugenzuzi wa za autobus muri Onatracom nyuma yaho ibyo wabikora mu kiri musirikare oya naravuye mu gisirikare naravuye mu gisirikare
muri 90 muri 90 kuko nuza kumbaza impamvu nakivuyemo nazo ndazikubwira nabyo twabijyanirana nari mfite inenge ebyiri cyangwa eshatu nari umusilamu kandi umunyagitaramu byari bigoye impamvu nakoze kontra imwe kiriya gihe twakoraga kontra y'imyaka 5 yarangira bakakureba nanyuma ba bagafata icyemezo ninde numunyagisenyi numunyaruhengeri numunyabyumba oya numunyagitaramu nimumwongera indi kontra ndabivuga gutyo ndaza ku amacakubiri mu gisirikare yararimo rwose none se buse nkubwire ngo uraza kumbwira ngo none se wiwe wakigiye mute nanjye sinabikubwira ariko ndagira ngo umenyeshe ko ninjira mu gisirikare mu 85 wenda sinakubwiye aho nkomoka nkomoka mu cyahoze ari komine Kayenzi yari prefecture ya Gitarama ubu ni akarere ka Kamonyi ubu ni umurenge wa Kayenzi ni akagari ka Bugarama ni umurenge wa Buhurura sorry ni umudugudu wa Buhurura icyo gihe rero byari bikomeye cyane abantu rwose wenda nari ku banahereye kugushimira ko wifuje ko tugirana iki kiganiro hari ibyo abantu bari bo abantu benshi batari bazi bari bumenyere kuri iyi mikoro cyangwa kuri iyi kamera ari abubu ari abo mu gihe gishize ari nabo mu gihe kiri imbere impamvu mbivuze ni uko njya mbona abantu bajya hariya bakavuga ariko rimwe na rimwe bakavuga ibyo bazi n'ibyo batazi twabaye mu bihe bikomeye twabaye mu buzima bubi muri ibyo by'igisirikari wambaza uti se wakinjiyemo gute byagenze gute byari ibintu bikomeye cyane ariko Imana yibishatse irakurinda ikakuyobora ikagucira inzira uturashaka kuvuga iki kiriya gihe 1985 Gisenyi prefecture ya Gisenyi prefecture ya Ruhengeri prefecture ya Byumba ndavuga ngo Gisenyi byari kuri 95% Ruhengeri byari 45% Byumba byari 75% Gitarama 15% uti kubera iki ndibuka ko ninjira mu gisirikare prefecture ya Gitarama yose amakomine 17 yarayigize abasirikari muri promosiyo yacu bari 17 mu makomine yose mu makomine yose ya prefecture ya Gitarama sinzi niba urimo kubyumva amakomine 17 si ngombwa ko nyasubiramo ariko ndayazi mu gihe komine Karago imwe mu makomine yaragize prefecture ya Gisenyi mu gihe prefecture ya Gitarama yose mu makomine 17 hinjiye cyangwa hemerewe kujya mu gisirikari abantu 17 komine Karago ubwabo yari ifite abantu 49 yari ifite abantu 49 ubwo ninjya muri za Mutura Kanama Kayove n'izindi ubwo urumva babaga ari nka 100 no kugira ngo abantu bajye bamenya ibyo twanyuzemo amateka twanyuzemo uvuga ngo ibyo byo nta nubwo byari binashingiye ku tube turetse kujya ku bwoko icyo gishye turebe ku turere ni ukuvuga ngo ku turere naho by'ubwabyo bitanashingiye no ku bwoko byabaga bishingiye no ku turere byabaga harimo amacakubiri cyane rwose cyane kabisa ku turere Nduga Kiga ariko wongereho ngo noneho dukomereze ku bwoko nabitiranwaga n'ubwoko ubwo ni bande rero abatutsi n'abasilamu ndabivuga nk'umusilamu uranzi muranzi urabizi ko ndi umusilamu icyo gihe umusilamu n'umututsi ntaho batandukaniraga
ndaza kuguha ingero aho twabaga turi mu kazi hariya mu mutwe cyangwa muri unit ya gendarmerie compagnie d'aéroport do Kanombe aho twakoraga umutekano w'ikibuga cy'indege turimo turi abayisilamu babiri ariko abatuyoboraga bahagira basanga turimo gusara cyangwa turimo gusenga uko ubyumva bakadutangira raporo ko ngo basanze dusinziriye kandi gusinzira ku izamu uri umusirikare washoboraga no kujya ku giti urumva ntabwo byari byoroshye abantu rero abantu bajye bajye batwegera tubabwire ariko ubwo ura navuga ngo urababanjije njya mbona abantu bavuga mureba ariko ubundi nkibaza ariko uyu abangaba bavuga ibi uru Rwanda bararuza Rwanda twarwayemo uraza kumbaza ngo none se ngo kutwumva ari kera ufite imyaka ingahe n'ijambo nari mfite 20 cyangwa 15 ariko muri make cyangwa wenda mu magambo arambuye cyangwa hinnyeho gatoya nduwo nguwo nasumane n'uyu nguyu urakoze cyane reka tunakomereza aho ngaho uvuye muri 90 ugiye kuba umugenzuzi muri 90 inkotanyi zirateye byagenze bite ako kazi mwagakoze gute wabonye ute uko kuva muri ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa 10 muri 90 we wari waravuye mu gisirikare ku myaka 5 yawe yari irangiye byagenze gute wabibona inyute dusa nk'utubwira ikintu byagiye bigenda ntabwo byari byoroshye ariko ikintu ndi bukubwire cya mbere kihuse ni tragedie n'amahano yabaye hagati y'itariki ya mbere z'ukwakira n'itariki ya 4 z'ukwakira mu 90 abanyarwanda bafatwa bitwa ibyitso baricwa barajaswa ese byagendaga bite umuntu ibyitso no kuvuga ngo inkotanyi zateye urwanda rwatewe inkotanyi niba ni za nyenzi zigarutse teo ni igito cy'inyenzi ni igito cy'inkotanyi bakabara kuziritse turabireba turabibona turabyemera turabitekereza turabyibuka muri stade Inyamirambo abantu banywera igikoma mu nkweto bandi ba bicwa urubozo ngira ngo wajye ubona amafoto y'abantu b'abadamu b'abamama ahangaha iyo bigenze gutya iyo bigeze aha twibuka abantu bamwe na bamwe yendibuka agomba ko yari akiri n'umukobwa rwose witwa Gasumuta wakoraga kuri Radio Rwanda wishwe kubera ko ngo bamuvugagaho ko ngo ari we Kigeri yagombaga kurongora ndamuzi rwose Gasumuta ndamuzi cyane wakoraga kuri Radio Rwanda sinzi serivisi yakoragamo ariko yarishwe n'abandi kibazo nuko batajya banabivuga ari abantu benshi bari mu abo bantu ujya wumva bitwa ba Rwigara bitwa ba Nkongora bo ngabo abantu bitwa ba niyo yitaruhizi hakoraga mu Minisiteri y'Ubutabera bafunzwe mu byitso ndabazi ngewe ndabazi biza kurangira kubera masezerano kubera igitutu cya umuryango mpuzamahanga urabyibuka ko cyangwa mujya mubyumva ko baje kuregurwa ariko muri 1994 n'ubundi ni hahandi babandi urutonde rwabo abicanyi bararugumanye abenshi barabica nuvuga ngo ndashaka kuza kubihuza nuko ibihe byagiye bisimburana kuva 90 kugeza uyu munsi muri 2021 icyo gika cyavuyeho
abantu bitwa ibyitso by'inkotanyi baricwa barafungwa baza gufungurwa gahunda zirakomeza amasezerano bo birakomeza imishyikirano kugera 94 94 RPF ifata igihugu nibyo yari leta yari iriho Habyarimana ntiyari akiriho ubuyobozi bwamusimbuye buratsindwa n'ingabo zabwo ziratsindwa barahunga nkota yifata igihugu RPF ifata igihugu ku itariki ya kane z'ukwa karindwi abantu bajye bitonda kuko hari abo njya mbona bavuga n'ibyo batazi ku itariki ya kane z'ukwezi kwa karindwi muri 1994 nibwo uyu mujyi wa Kigali inkotanyi zari zawugezemo nari hano muri uyu mujyi ku itariki 19 z'ukwezi kwa karindwi nibwo guverinoma yagiyeho yarahiriye hano kuri stade regionale guverinoma yahise yoborwa na Bizimungu Pasteur ariko hagati aho hagati y'itariki ya kane z'ukwa karindwi na 19 na nyuma ya ndashaka kubisanisha n'ibyo byiso nakubwiraga abanyarwanda bahuriye n'akaga gakomeye cyane abanyarwanda abaturage bahuye n'akaga gakomeye cyane kandi bahura n'umusaruro w'ibyo bari bamaze amezi ane babiba abicanyi kuko hari abahunze abandi bagoterwamo hano barafatwa barafungwa ariko abandi banyarwanda badafite aho bahuriye n'ibyabaye nabo bahura n'akaga ni ukuvuga ndashaka kuvuga mu kirere umuntu yarakurebaga nka kwa kundi nka bya bintu byo muri 90 umuntu yakurebaga akavuga ngo uyu ni ikitso cy'inkotanyi bakakuzirika ugafungwa cyangwa ukanicwa 94 umuntu akakureba ati ha nari naramubuze uyu ni interahamwe bakakuzirika sibyo wenda ndanga kuza kumbaza ngo none se ngo duha urugero urugero ni iki nanjye narabizize myaka itanu narayifunzwe ku muhima kandi nshinjwa kwica abantu bakabaka 30 impamvu mbivuze ni ukugira ngo tujye tutanga umurongo w'uburyo abanyarwanda dukwiye kwitwara mu bibazo by'igihugu cyacu no kureka gukina n'ubuzima bw'ikiremwamuntu Asumani ni interahamwe baramfunze rwose imyaka itanu narayiriye hariya ku muhima twari abantu 111,500 ibintu ntafite aho mpuriye nabyo kandi ibyo bimbaho narapfushije abantu bakabakaba 20 iryo ni isomo ubutabera bwakoze akazi kabo ivamo ndihuta rero mbisanishe n'ibiri mu n'ibyo ndimo numva ubu ngubu uranyemerera mbihuze turebe ko twavuye 90 twageze 94 uyu munsi si 2021 wenda na mbere y'ahangaha gatoya umuntu arajya hari akavuga ngo Theo ngo ni umujenosideri ngo afite ingengabitekerezo ya jenoside umuntu arajya hariya ndaza gutanga ingero narindiriye ko nazimbaza rwose abantu bareke gukina n'ubuzima bw'abanyarwanda hari ibyo njya mbona kuri izi kamera zanyu izi TV zanyu umuntu akajya hariya ngo kanaka akabavuga n'amazina reka ribaruwa riraye abantu bareke gukina n'ubuzima n'amateka y'abanyarwanda twe turayazi harageze rero uko tubivuga iyo umuntu nka Tom Ndahiro ajya hariya Tom Ndahiro uriya witwa umushakashatsi cyangwa wiyita cyangwa ngo bita umushakashatsi jyewe ndabivuga uko mbyemera kimwe n'uko nawe ibyo avuga ariko ababyemera
ariko ndi ndabivuga uko mbyemera akajyari akavuga ngo kanaka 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 naba genocide igikomeye gikomeye kirimo rero kinakomeye cyane abantu babaza amategeko hari umushakashatsi utaza amategeko kwanza n'uyu munsi narabyibajije mperutse no kubyandikaho rwose namwe wenda niba mubizi wowe nk'umubavuta ibyi cyamwebwe umubavuta ibi muzambwire nshobora kuba wenda ntabizi kubera ibintu byose ntabwo umuntu yabimenya muzandangire aho ibitabo Tom Ndahiro yandika bibarizwa kubushakashatsi akora n'umushakashatsi mu buhe buryo n'umushakashatsi kuva ryari ariko CNLG mufite mu bashakashatsi bakorakashatsi n'umukozi wayo se oya imufata nk'umushakashatsi kubya genocide ntacyo bitwaye turabizi ko ari nabandi hari ba docteur Bizimana uyobora CNLG Bizimana Jean Damascene nemera ushakashatsi wanditse ibitabo hari ba muzehe senateri senateri nde umusaza w'umusenateri ninde aracyariho wandika ibitabo bitwa nde senateri ndaza kumwibuka ari ndaza kumwibuka umusenateri yitwa ndari umusaza banzera arangije manda apana tito undi umusenateri turaza kumwibuka abo bandika ibitabo banditse n'ibitabo birazo Mugesera Antoine Mugesera ya musaza tuzi ibitabo yanditse n'abandi abo bari ku rutonde rw'abashakashatsi ba CNLG ariko nato muvuga ariko nyine nta kibazo ariko wenda muraza kubimbwira nshobora kuba ntabizi muzandangira ibitabo yandika biri tujye kubigura turi none dusome ubwo bushakashatsi akora icyo ni kimwe ariko icya kabiri Tom ndagira ngo mugire inama ariko ndagira inama na leta y'u Rwanda Tom uru Rwanda ni igihugu kiri souverain ni igihugu kigendera ku mategeko Tom ntabwo ari umugenza cyane Tom ntabwo ari umushinja cyane Tom Ndahiro niwe mvugereka ntabwo niba ari umushakashatsi ndongera mbigarukeho azatugaragarize ibitabo yanditse ku bushakashatsi niba ubwo bushakashatsi bwe budashingiye ku byo asoma by'abandi ibyo ntacyo bitwaye ariko ndagira ngo nsabe leta y'u Rwanda n'inzego zayo zitandukanye z'ubuyobozi bw'u Rwanda z'ubugenzacyaha z'ubushinjacyaha z'ubutabera kugira inama Tom Ndahiro kuko iyo ujya hari ugasita ukavuga urutonde rw'abantu n'aba genocideri abaciriwe imanza baburanishijwe ugashyiramo n'abataraburanishijwe ukajya hariya ukagira icyo bita attitude imyitwarire iri anticonstitutionnelle inyuranyije n'itegeko nshinga rya Repubulika y'u Rwanda abanyarwanda batoye u Rwanda ruyoborwa na Perezida Kagame rufite Perezida wa Repubulika ingingo y'ijana na cumi na rimwe ryaririya tegeko iteganya ububasha iha ububasha umukuru w'igihugu gutanga imbabazi ku muntu ufunze ku muntu uri muri gereza ku mpamvu zimwe cyangwa izindi akamurekura nta urenzaho nta kintu ugomba kurenzaho umukuru w'igihugu yavuze iteka rya perezida riha imbabazi abantu runaka sibyo ubwo ndaguha urugero rw'ibyo amaze iminsi avuga kuri uriya mudamu witwa Ingabire Victoire yanditse asaba imbabazi mukuru w'igihugu amuha imbabazi Perezida Kagame cyangwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda da amuha imbabazi la loi full stop warangiza ukajya ukavuga ngo nta handi hantu ngo Ingabire Victoire akwiye gutura uretse muri gereza ibyo ni amahano muri kino gihugu ni amahano rwose
inzego zidufashe zimugira inama su mugenza cyaha Tom Ndahiro su mushinja cyaha su mucamanza areke inzego zikora akazi kazo abo ba genocideri turabizi ko bahari hari abafashwe hari abagikurikiranwa hari abataratabwa muri yombi cyacya genocide ntigisaza Tom Ndahiro n'abandi babyumva kimwe nawe bareke kuvangira leta y'u Rwanda ajya avuga hari imvugo ajya akoresha ngo kubiba urwango ngiye nabonye ari we ubiba urwango mu banyarwanda ndabivuze kandi ibi bintu bizatangazwa uko mbivuze ni ubiba urwango mu banyarwanda akwiye rero kugirwa inama n'abandi bameze nkawe tujya tubabona sindabavuga nabo nzabavuga Le Rwanda est constitué par l'État souverain. Le Rwanda rugizwe na leta cyangwa urugo na leta igendera ku mategeko. Le Rwanda est un pays indépendant. Le Rwanda ni igihugu kigenga. Le Rwanda est un pays membre de la communauté internationale, de l'Organisation des Nations Unies. Au Rwanda, ni igihugu cy'igihanga kimwe mu bihugu by'ibihangange kuri iyi si kuko rugira ijambo mu nteko rusange y'umuryango w'abibumbye. Nyakubahwa Perezida Kagame turamubona tukwiye no kubyishimira. Hari abaperezida benshi batabona ijambo hari inama rusange y'umuryango w'abibumbye yateranye. Ibi bintu mvuga muzabikotinge gutya. Ntabwo rero abantu bakwiye kujya hariya ngo bakomeretse ikintu kimeze gukomeretsa. Turajya hariya ukavuga Tom Ndahiro genocide iba yarari hano. Tom Ndahiro ubabaye ari ahangaha namubaza yari ahangaha abantu birwaga hano binumvikane rwose hano ndi ni kuri 40 Nyamirambo 94 hano turahaza abantu birwaga hano mu gishanga cya Rwampara mu bihuru arabaza no ntabwo ari byo okay ni ijambo rimwe uyu munsi ntago bikwiye ko umuntu ajya hariya akavuga ngo nyuma ya 90 abantu bitwa ibyitso nyuma ya 94 abantu bitwa interahamwe none ngo uyu munsi abantu bitwa abajenosideri turabizi ko bahari hari abafunzwe rigari n'abafunguwe biraze bemera ibya hari abafashwe baburanishijwe na TPE Tribunal international rukiko mpuzamahanga rwarusha barakatirwa bamwe bagirwa bere abandi baracyarangizwa ibihano byabo hari n'ababirangije banapfuye banzirorera barapfuye n'abandi abandi bari bakatiye burundu uyu munsi kabuga umaze imyaka 20 n'ingahe ashakijwe ejo bundi yarafashwe hari n'abandi batarafatwa ariko ibyo ntabwo bireba abantu nka Tom oya ntabwo bireba abantu nka Tom Ndahiro ato Tom nashakashake mu bushakashatsi bwe uyu munsi njye ntanemera kuko nta kimenyetso kingaragariza ko ari umushakashatsi umuntu umushakashatsi agomba kuba ari ku ihe nivu cyangwa ku ruhe rwego muzabazi ufite doktora hari ntuza hari hazagira umuntu utubwira cyangwa nawe azajya hano atubwire ko kaminuza yizi yariyo niveau ya recherche urwego donc niveau imushyira ku rwego rw'abashakashatsi muri uru Rwanda yayikuye hehe afite PhD
Kuya tuvuga Damaseni, tuvuga nka Damaseni, n'urugero ntarangwa Damaseni Bizimana. Ni docteur. Mugesera Antoine. Inararibonye. Nabandi. Nizeyimana Inosa. Cyangwa Nizeyimana. Mwandika ku mateka. Aho bose n'abantu bari hari. Ndahiro kose muzamushake. Bimuti tubwire. Baravuga yuko wihita umushakashatsi tubwira amateka yo kugira ngo ugire inzira ya kugereje ku rwego rwo kuba umushakashatsi. Icyo kibazo muzakimumbariza mu gihe mutarakimubaza. Ndasaba inzego z'ubuyobozi bw'iki gihugu, inzego z'umutekano, inzego z'ubugenzacyaha, inzego z'ubushinjacyaha, inzego z'ubutabera kumugira inama yo kuba atuje. Kuko arimo ibyo amazi iminsi akora, ibyo amazi iminsi avuga, ashyira abantu mu majwi, sinzi niba azi ko bimushyira mu byaha. Impamvu z'izi nzego ni ukugira ngo zimubwire ngo ariko ejo ushobora gukurikiranwa kubera ko waguye mu byaha wenda utari ubizi. Ubwo nazo ndazibwiye rero, ndaziburiye. Ibitari ibyo arateranya abaturage n'ubuyobozi bwabo, arateranya leta n'abaturage bayo, arateranya inzego z'ubuyobozi bw'u Rwanda n'abanyarwanda. Ntabwo ari byo. Ndamukurikira ubwo nawe ejo nanjye azangira inama cyangwa azajyuza angira inama. Ariko iki kubera uburemere kuri jyewe ngo birashoboka ko abandi atari kubabibona, ariko njyewe ndabifata ko imyitwarire ya Tom Ndahiro witwa umushakashatsi kuri Jenoside ari ikibazo gikomeye hagati y'abaturage b'u Rwanda na leta yabo n'inzego ziyobora iki gihugu. So zimugira inama niba hari ibindi bibazo yifitiye zimu kuko izi nzego impamvu mbivuga ziyobowe n'abantu b'abagabo, ziyobowe n'abantu b'abahanga. Izi nzego ziyobora u Rwanda kuva kuri Perezida Kagame kumanura yewe no muri CNRG hoye abahanga, wenda ibibazo birimo nabyo birahari. Kugurashubura ngo se tuvuge ngo CNRG se n'urwego ni komisiyo y'abamarayika muri uru Rwanda? Ya nabo hari ibyo bavugwamo. Igihe nikigera tuzabibabaza, umunyamakuru nzajya umbibaze, uri umunyamakuru uzajya ubibaze. Ariko ntiharagira gusa mu nshingano zayo. Irakora akazi kayo. CNRG irakora akazi kayo. FARG irakora akazi kayo. Ibuka barakora akazi kayo. MINALOC n'izindi inzego zose ziyobora iki gihugu kuva kuri Perezidansi ya Repubulika kugera ku mudugudu zirakora akazi kayo. Ariko hari abantu tudashobora kwemera ko batubera izo nzego. Icyo baba bitwaje baricyo icyo ari cyo cyose. Niba nibeshya kuba bata leta itabajya hariya ngo ibamagane, ntibishobora kugaragara ko baba batumwe na leta, kuko abenshi bakunze kuvuga ko leta ishobora kugira uruhare mu gupromotinga bari abantu kugira ngo bakomeze baharasinga abo bantu, kubera ko wenda kuko abenshi usanga ari abantu batavuga bavuga ibigenda badashobora gutinya kunenga leta ko hari ibyo itakoze neza itujuje inshingano zayo. Ngira ngo hari n'abo bantu batakwa cyane nibo bitwa abajenosideri, nibo bitwa ibigarasha, nibo bitwa interahamwe, nibo bafite ingengabitekerezo ya jenoside. Donc ntabwo leta kubita bamagana ari ikibazo. Reka mpere kuri ibyo ngicyo mbwire n'ababa bakoresha izo mvugo ntabwo ari byiza. Muri kiriya gihe umuntu akwita interahamwe, akwita ikitso cy'inkotanyi, ko abagari ukukwica. N'uyu munsi rero bavuga ngo kanaka ni ikigarasha.
Kigarasha ni ya makarita abana bakina cyangwa itabara idashobora kurya idashobora gutsinda ntabwo ari byo ntabwo ari byo rwose icya kabiri ntabwo ntabwo nta nubwo mbyemera aba bantu ba nkatumwe simpamya ko ari leta nta nubwo mbyemera ko leta ibaye abatumwe ni nayo mpamvu navuze ngo inzego za leta inzego zitandukanye navuze nizimugira inama ariko nanongereho ngo bitabaye ibyo ngibyo ikibazo cyawe cyaba gisubijwe cyangwa ikibazo cy'abandi bantu bibaza nkawe cy'uko yabatumwa ubwo byaba ari ukuri so inzego niziprononse rero zimugira inama ntabwo tubyanze ubuse twebwe ntabyo tuzi ubundi se ubushakashatsi ni iki si ugutangaza si ukugaragaza amakuru ku byahise ubuse ntiturimo kuyatanga ubu aya se amakuru turi gutanga ubundi se uyu munsi turavuga genocide yakorewe abatutsi cyangwa ntabwo tuyivuga turayivuga cyangwa ntabwo tuyivuga bayikorewe nande se yakozwe nande oya yakozwe n'abahutu bamwe mu bahutu b'intagondwa mujye mubivuga mutya ariko bamwe mu banyarwanda b'ubwoko bumwe bisha abandi full stop abanyarwanda bari basanzwe baba ahubwo bamaze uti kubera iki babisha ni ubuyobozi bubi bwabateranyije kandi n'uyu munsi biriho muze nashobora guteranya n'umugore wawe ubusa abantu birirwa bicana umugore n'umwana umwana wicanye umugabo wica umugore w'umugore wica umugabo we wagira ngo biterwa n'iki ntabwo uhora uvuga ngo yamwishe ngo kubera ko ngo yari afite amakuru y'uko ngo yamucaga inyuma kose urugero rwumvikana ku uwo ari we wese bitari ngombwa ko tujya muri filozofi yo ku rwego rwo hejuru umuntu araje arabateranyije wishe umugore wawe cyangwa umugore yishe umugabo we cyangwa umwana yishe se cyangwa umugabo yishe umwana we cyangwa yishe nyina nuko byagenze abanyarwanda babanaga njya ngira agahinda kuba umwami Mutara Rudahigwa wa gatatu ntarigeze mumenya njya ngira agahinda cyane abantu uretse ko nabyo ntanabyemera cyane ariko nanasaba abanyarwanda ngo tujye tureka kwishyira ku karubanda ngo abantu baraduteranyije ntabwo byabaye ntabwo abantu babateranyije birangiye muri cana uragenda oya uvuga ko ari ubugome bwawe uvuga ko ari umutima mubi wawe wabaye nk'aho Abanyarwanda uzabamenya byabaye nko gukoma imbarutso ntabwo bishoboka Abanyarwanda nta rukundo bagira ntabwo waba ukunda umuntu ngo umwice gute se wica umugore washatse wicisha umugabo washatse mwabyaranye bibaho se ngo baraguteranye baguteranyije nande oya ariko icyo narindiho nariho genocide yakura abatutsi uyu munsi ntabwo tuvuga ngo umunyarwanda bikuraho se genocide yakura abatutsi muri 1994 yemejwe n'umuryango mpuzamahanga n'umuryango w'abibumbye none se bishwe nande abavandimwe babo bo mu bwoko bw'abahutu ubabije ntabwo mushaka ngo kubivuga kuki mutabivuga kugira ngo mutabaga bera iki bitavugwa nyine ni iki impamvu iki icyo nicyo kibazo abanyarwanda bafite mujye mubivugerega muvuge ngo
bamwe mu banyarwanda bo mu bwoko bw'abahutu bisha abavandimwe babo bamwe mu bwoko bw'abatutsi ntibyasa nko guhembera se ubwoko kandi turi abanyarwanda turi muri ndumunyarwanda dekada hari abacitse ku icumu rya genocide yakorewe abatutsi muri 1994 ntibahari barokotse barokowe n'abandi se n'abandi muri babahutu bamwe muri babahutu erega ntabwo dukwiye kubikwepa wenda ntabwo wabigira iturufu ugende wirata ko uri umuhutu ugomba kwikora ibyo ushaka cyangwa ugomba cyangwa ushobora kongera gukora nk'ibyo murumuna wawe cyangwa mukuru wawe hari uwo mvuze mu izina oya se ntihari abahutu hano turi kumwe muri iki gihugu abavandimwe babo bishe abantu bari mu magereza baba muri Congo ngwese urugero generali irategeka hari muri FDR abana be bari he abana be ntibari hano se barimo bararihirwa ahubwo na leta aha ntibari hari ejo bundi muri convention uko niko kuri buri wese muri mureba umuntu abe gatuzi umuntu abe gatuzi hari umu nyarwanda umwe w'umuhanzi we ngo hagororwe uwagwe mu gusa hagororwe uwagomye wenyine ariko uwagororotse nta muziri ntibyumvuhore wabivuze yari ikinyarwanda gisobanutse cyiza cyane winziza yuko umuntu wanjye yishe abantu mutware mukoresha ibyo ushaka ni gatozi ako sindazira ko tuvi nimwe kubera iki ngubwo ubunyarwanda ngo iki gihugu dukwiye kubamo watubwiye ko umaze imyaka 21 mu itangazamakuru hari wagiye wandika inkuru nyinshi kandi abantu benshi bakunze kuvuga bati inkuru zo mu bitangazamakuru byandika impapuro print media zakundaga kuba ari inkuru nyine zikakaye hari niyo twabonye mu kinyamakuru cyawe cyasohotse ku itariki enye ku itariki 18 z'ukwezi z'ukwakira muri bibiri ku itariki enye muri bibiri mu kwa kane muri 2013 iki gihe cyari mu gihe cyo kwibuka genocide yakorewe abatutsi muri 1994 mu kwa kane yasaga nkaho twari turi muri ya minsi ijana wandika inkuru ivuga ngo bakwiye kwegura icyo gihe wavuzemo banda isaba yari meya w'umujyi wa Kigali n'abandi izi nkuru wagiye wandika zabaga zimeze zitya nta ngaruka zakugiragaho muri icyo gihe wenda turabikomezanya n'ubu ngubu no muzu cyandika nta ngaruka bikigira oya ntazo nta ngaruka kandi ubwo ndaza no ku wenda no kongeraho nizavuba hangaha muri imyaka nk'itatu ishize njye iyo mfite ibimenyetso by'ibyo ngiye gutangaza ntabwo mba mfite cyangwa nta mpungenge mba mfite z'ingaruka cyangwa ubwoba bw'ingaruka bishobora kungiraho oya ko ndabizi ko naba ndi kuri radiyo naba natangaje mu kinyamakuru mba niteguye ko hari abashobora kuza kumbaza ngo ibi wabivanye hehe kubera iki mba mbyiteguye ngira mba mfite ibimenyetso nta ngaruka nabaga niteguye nta nizo nari niteguye icyo gihe nabo navugaga babaga babizi nababajije ntariko wowe wemeya w'umujyi wa Kigali ndayisaba icyo gihe ndayisaba Fidele wowe Mukasonga reka ntange urugero kuri Mukasonga wowe uri meya w'akarere ka Nyarugenge uyu munsi harimo harubakwa inyubako y'icyicaro cy'umurenge wa Nyakabanda dufite amakuru y'uko iyi nyubako bije yayo ari 1,700,000 ibintu ushobora kubisobanura kubera iki nuko nabaga nzi ko nacukumbuye sinavuguye ko nizi iperereza se nkamenya yuko bashaka kwibiramo bashaka kurigisa umutungo w'igihugu kuko natangaga urugero nkavuga ngo nimurebe twese tuba muri uyu mujyi nimurebe inyubako y'icyicaro cy'akarere ka Kicukiro sibyo
Hiya juwa kuitawa narimari. Ministre Muso ni wali ministre wali... Ministre Muso ni James ni wali chajari ministre wute tibiji huu. Bafu za yuko yatukua ae agachiru yuzu ye na jardena na parikingi buri kintu cyose miliyoni 600. Hanyuma wawo kajya hari ukambwira ngo inyubako y'umurenge izatwara miliyoni 700. Ndagira ngo umenyeshe ko ibyo bintu nahagurutse nka narasaze ndasizora. Iyo proje barayikansoringa. Iyo proje yararangiye bayisubiramo. Iriya nyubako ubona y'umurenge wa Nyakabanda. Ntabwo yatwaye miliyoni zirenze 300. Urumva 400? Miliyoni 400 z'u Rwanda z'abanyarwanda zawe na cameraman nange nuri ntabwo ibyo bintu bishoboka. Ngo tuvuga ngo igihugu cya hari abantu iki gihugu cyavunye ntabwo abantu bakwiye kujyariya ngo bagitobe uko bashaka ntabwo dushobora kubyemera. Ejo bundi ahanga ubwo ndi ku kibazo warumbajije cy'inkuru twakoraga twakoze urambaza urugendo rw'inkuru nagiye nkora mu itangazamakuru. Barabizi aba ngaba benshi hafi 100% barabizi abo nagiye nandika tutambajije so ahubwo bamfunga guhera ko nari natangiye gukurikirana ikibazo dosiye y'ubukozi bw'ibibi hagati ya Dr. Diane Gashumba na n'uwari procureur icyo gihe waje kuba procureur yari Mutanga na Jean Bosco. Kutambajije se sinafunzwe se ari byo nzira ngo kugira ngo banshishekeje icyo gihe wamaze bigiye kingana bankatiye imyaka 2 nuwayinkatiye ndamuzi iyo duhuye areba hasi baramubwiye ngo umva ntiwibeshye ngo umuburire icyaha. Hari abayobozi nshimira ntari buvuge hano abatabera ntari buvuge ahangaha bayoboraga inkiko ako ushatse nanamuvuga. Urabona Ministre Businyi ndamubona Johnson Ministre w'ubutabera. Nanjye nari ngiye kuba nk'ababandi kuko wari kumbaza ngo kuki utamuvuze reka muvuge icyo gihe niwe wayoboraga urukiko rukuru hano haruguru hote kuru. Bankatiye imyaka 2 y'agatsi ngo kugira ngo ntagaruka hanze ngo banzire iki hanyuma ntazavuga. Ndajurira nabonye ubutabera kandi maze kujurira n'ubundi barankurikiranye ngo murambenye ngo nimufungure ngo azica amatora ngo nzica amatora 2009 2009 ya matora ya muri 2010 ngo azica amatora abantu bakabaza batari kose uyu muntu azica amatora ninde tumufunge gusa nta cyaha afite. So ubutabera bwakoze akazi kabwo data icyo cyari ukugira ngo banshekekeje kandi ntabwo bishoboka. Ejo bunda muri 2007 urabyibuka 2017 urabyibuka ndwana n'abari abayobozi ba kaminuza iriya ya Byumba. Urabyibuka? Ndabyibuka banakureze muri RM. RM siri hariya nayo rero. Rwose we dosiye dore ngiye hano. Nawe nushaka umbwire nyikwereke. Wowe uri umuyobozi wa kaminuza. Uyu munsi ku itariki 19 wanditse ibaruwa n'intoki usaba avance ku mushahara wa miliyoni 16. Wanditse ibaruwa n'intoki yandikiye DAF miliyoni 16 barayibaza iguhaye avanse ku mushahara uhembwa angahe ngo nzayishyura mu gihe kitarenze mu minsi 8 uzaba wishyuye bazaba baguhembye amezi angahe. Ibyo nkubwira ndagira ngo nsubize neza ikibazo cyawe. Iyo ntambara narayirwanye ntambara y'ukuri ntabwo ukuri gutsindwa. Naranaberuye rwose ndababwira numva Professor Padiri Nyombayire nawe Madamu Mbabazi Justine ibyo mukora byo munsebye mujye ku maradiyo mushaka bo bakomiseri bo muri Rwanda Media Commission
ndabizi n'iki kiganiro bazakibona bazabyibuka urabyibuka heza ruswa ibiki byose ibiki byo on s'en fout ngiye nabwiye ngo ukuri n'ukuri ni igihagararo cyanjye n'icyo ngicyo nzaruhuka mutacyuburiri akaminuza kubera iyi mikorere yanyu gusahura kaminuza ubusirihe igenda urebe ko iriya kaminuza ugenda urebe uko imeze kandi uyu munsi witwa Mbabazi Justin ntari buvugeho byinshi kubera ko n'abari bamushyikiye ndabaza yari yanabonye n'akazi hariya vice rector nta kizamini akoze igihe kizajya kigira ubu ngubu tubivuge abari bamushyikiye ndabaza kandi narababaje nawe koko bivugwa ko mushyikiye uyu muntu baranyima pe barahanga nabigiye nigera nzabavuga mu kuvuga ngo rero ukuri n'ukuri ukuri ni ibara ry'umweru ntabwo ibara ry'umweru rihinduka ubururu ato oya so ukabaza turugendo rwawe n'ubu n'ubu hari n'abanyura mu bagira gutya bagaca hirya bakajya gushaka ngo hari abana njya mbona hanze aho ngaho okay simbisa abana ariko bashobora no kuba abana kubera ko ndabaruta nuko ukagenda batumva kugira ngo uriya mugabo atazongera kuvuga mugende hariya mu musebye mwanda kazi ujye kuri mikoro muvugemo tekata kuri asumani bugari oya tekata ibyanjye ni byiza nkabivuga ni bibi nkabivuga ukambaza uti se ari nabajya bambaza ngo ntabwo ubugira igisubizo ndi bubahe nawe ndi bugwe muri 2012 two ndibuka ko twari mu kiganiro muri press conference hariya kuri filmature muzehe Musoni Prote yari ministre ngira ngo muri filmature afite itangazamakuru mu nshingano ze yaratubwiye ngo iyo ubonye bitagenda ntubivuge wanga leta iyo ubonye ibintu bitagenda neza ukicecekera umwanzi wa leta so nako turabanzi ba leta sindi umwanzi wa leta y'u Rwanda sindi umwanzi w'igihugu cy'u Rwanda sindi umwanzi w'ubuyobozi bw'u Rwanda bukuriwe na Perezida Kagame aho ngaho ni naho umuntu arahita areba katuhite tukijyaho turebe akamaro ko kutavuga rumwe n'ubutegetsi cyangwa se ka opposition nakitangaza makuru rikora umwuga waryo neza kinyamwuga nakaye kuri leta akamaru kutavuga rumwe na leta leta ikwiye kumva ko ni kimwe leta ndagiranya n'umugabo mu rugo kumva yuko umugore wawe azagusingiza nta makosa uzakora abana bawe nuko bakaba bidishi oya leta ikwiye kumva ko itari kamara leta ninde se leta ni ngiwe ni wowe none se leta wowe n'umuntu wawe ugenda muri VWT siko bimeze ugenda muri VWT ariko mu nshingano ze hari ibyo adakora wagira ngo niwe byitirirwa urwego ministre runaka ibingibi byarapfuye ushobora kusobanura uburyo muri uru Rwanda mu Rwanda uru Rwanda amata y'inka inka urabona inka irakamwa amata yayo agahabwa ingurube birahari gicumbi kubera iki kubera imikorere mibi yinze uzakabaye zikumira ibyo ngibyo no kuvuga ngo amata nta soko afite birakwiye se birakwiye ko hano mu Rwanda inka zikamwa amata kabura soko igicumbi nahagana yo kugira ngo nuwaba udukurikiye donc ni igicumbi ko na karere kose ni mu karere ka gicumbi niho byavuzwe byaravuzwe ngo amata barayahingurube kubera ko yaguze isoko dufite ministeri y'ubunzi n'ubworozi dufite rab
birashoboka se ukambira ngo Rubavu Karongi abaturage babuze isoko ry'ibitunguru duvide na yeb Iburayise abantu muceri uri ku uracyari ko twumva ubuse ko tuzi ko tuzi imboga z'Iburayi imiteja nibindi ni iki kibura ngo abaturage babone isoko nkese prezida wa Repubulika nabaza ministre w'ubuhinzi n'ubworozi ministre w'ubuhinzi n'ubworozi akabaza Rabu cyangwa akabaza Naibu cyangwa bombi uko ari batatu bakabazwa n'umukuru w'igihugu ati ni munso ahubwo bavuze ko corona yabatabaye ariko birakwiye se munyarwanda arashishikarizwa gukora ibyo akoze inzego cyangwa abayobozi bakaba bamufasha kugira ngo bimubyare umusaruro babaraho gusa ibyo se nutabivuga uri umunyamakuru ubuza bumaze iki oya oya rwose ni iki none se tubereye wiki itangazamakuru byumvikane neza numuyoboro numuhuza w'ubuyobozi n'abayoborwa wa leta n'abaturage opposition kambira opposition siyo waruvuze opposition ni iki ubundi bavuga rumwe nyine n'ubutegetsi donc batabona bashobora kubona ibintu bitagenda bakabwirana leta bati ntibigende yego ariko byo nge simbyita opposition kuko ne tujya mwisesengura hari byo twumva byitwa opposition ikintu kiri hariya kirimo abantu barwanya ubutegetsi cyangwa barwanya umutegetsi sibyo hakaba nabandi batavuga rumwe ku bibazo biri mu gihugu abo ngaba bari batwivugira abo ngaba bari batwivugira abo bagomba kubaho kandi barahari kireka ni ushaka kumva uti se barahari mu gihugu nacyo tukigereho barahari ariko ubuse twe ingero oya tureka abanyamakuru turebe ingero z'abandi banyepolitiki abanyepolitiki kandi bahora bigaragaza bahora bigaragaza se turavuga ndera abatavuga rumwe abidekaraye ariko ahangaha ndaza kugira icyo mpavuga hari abo biri mu mitima yabo ariko batavuga ariko hari abavuga twumva bantaganda Bernard umudepite uri hariya witwa Habineza Frank ariko baranabivuze hari madame Mukabunani Christine nayo barase imbere kuri kandi byitwa ko batavuga rumwe na leta hari wa madame twavuze witwa Umuhoza Victoire ufite rya shyaka ari yitwa Darufu Murinzi itaremerwa gukora mu Rwanda ahubwo ikintu cyo dukwiye kukibaza nshobora kuba mbyumva nabi avuga ko afite Darufa Umurinzi hari ukuba iryo shyaka ririho hari no kuba ritaremerwa ni ibintu bibiri bitandukanye ntabwo turumva hari uvuga ngo ya ntuzongere kuvuga iryo shyaka ya ariko ni n'uburenganzira bwe uburenganzira bwe hanyuma bikaba n'inshingano z'ubuyobozi bijyanye n'amategeko igihugu kigenderaho aho sindi buhinjire ubwo amategeko arahari ikintu kigera n'umunyepolitiki bazamubwira bati ishyaka ryawe turaryemeye cyangwa ntituryemeye ku mpamvu izi n'izi ibintu bikwiye kumvikana neza icyo gihe nawe azabaza ngo kubera iki nawe bamusubize ngo kubera impamvu iniye ubwo ndavuga inzego birebere amategeko voilà ariko madame Victoire Ingabire niwe nahereyeho ngira ngo urabyibuka ningeze kumuvugaho hamwe nabo ngabo ngo baba uwo Tom Ndahiro uwo ngo uvuga ngo nta handi ngo akwiriye kuba ngo uretse muri gereza ntabwo ari byo bikwiye guhagarara
Twari ingabire n'umunyarwandakazi. Iki ni igihugu kigendera ku mategeko. Na kosa hazaru nka ministre runaka uri muri guverinoma. Uvuze munyakazi ari he? Munyakazi yayizaki wari ministre wari state minister cyangwa umunyamabanga wa leta muri. Hari yese. Ubuse haba umuremyi ari he? Dami, dogiteri niba ari dogiteri niba ari professeur. Nari hari yase. Turi eta do droit. Ingabire Victoire Umuhoza nakora makosa ntabwo azitwaza umuntu umuye politiki ngo arazira uko batavuga rumwe na leta no ariko nanubwo bikwiye ku muntu ajya hariya akajya kumwandagaza akajya kumusebya ku hejuru y'imbaza za Perezida wa Repubulika yabonye Erega n'umunyepolitiki. N'umunyepolitiki. N'abandi ejo bazajyamo n'abandi bazajyamo n'abandi bazajyamo. N'ejo azaba. Ubuse ndashaka kukubaza. Abantu bo muri opozisiyo zatambutse. Abantu bahoze mu ngabo z'igihugu barwanaga n'izindi ngabo. Ubuse ntibabana. Nuko nyine. Ubwo twaba tugiye muri politiki. Politiki tuyihorere ariko n'ubundi ni hahandi ntaho tuzayikwepera. Buriya politiki hari principe ivuga ngo politiki n'ubwo utayikina yo iragukina. Mieux vaut que uyikina ukayibamo kandi turi muri politiki. Turi muri politiki. Kubera iki? Iki gihugu rega ni icyacu twese. Nta muntu ugifiteho ingarigari kurusha undi. Shobora kuba uri igitangaza hejuru hariya ariko naba ntari hasi hariya ubwo buremere bwawe ntubugereho urugero nkubaho nk'uwindi umuyobozi mu mudugudu none se gitifu w'akagari ashobora kumenya situation y'uko abaturage babayeho gute tutamuhaye raporo muri ba mudugudu twewe So n'abantu n'umuntu ukwiye kujya hariya ngo yumve ko ari igitangaza twese turuzuzanya iki gihugu ni icyacu ntawe ugifiteho ingarigari kurusha undi ni umugabane wacu twese wenda amahirwe ntabwo ari amwe kuko ndagenda n'amaguru uragenda n'igare uragenda na moto undi aragenda muri vewiti yes ariko n'u Rwanda rwacu ubyangu byemere ni igihugu cyacu tugomba kukibanamo tugomba kukibona kimwe ntabwo ukwiye kujya hariya ngo wigire igitangaza mu gikunda kundusha ntabwo ukwiye kujya hariya ngo wumve ko ndi icyo ntazi uwo wari we muntu ugitangaza uvuga nanjye nkavuga gute se ntabwo bishoboka turi kugana ku musozo ariko hari itangazamakuru mukora ntabwo twabigarutseho cyane wenda tuzongera dufata undi mwanya tubigarukeho turebe itangazamakuru uburyo bavuga ko ridatera imbere bitewe n'uburyo hari za maguyi zirimo reka bariko tubivuga wenda reka tubireke ariko ndagira ngo tuvuge ku kinyamakuru cyawe mukora mute ese abantu babashatse bababona bate ngo babahe nayo masoko bikorwa bite ndagira ngo abari ko dusorezaho hanyuma tunashimira abantu badukurikije nyine ni nkuko wabibonye hano niho dukorera aha ni ku cyicaro cyangwa ni mu biro by'ikinyamakuru rugari akadomonet ndi umuyobozi wacyo turakora umurongo ngenderwaho kuva iki kinyamakuru cyashingwa tucyandikira kuri izi mpapuro ubona muri 2005 imyaka ishize ari 16 nubwo nabanje gukora muri indi tangazamakuru umurongo ngenderwaho cyangwa ari editorial ni ukurwanya akarengane lutte contre l'injustice rwose uru rugendo rero ntabwo ari urugendo rworoshye rw'imyaka 16 ariko turacyarukomeje turahari
Nyamirambo kuri 40 mu nyubako mba ya si house amasoko ibyo by'amasoko bavugaga tuzabigeraho tuzabigeraho kubera ko ndaza kubivuga uko biri hari byinshi tuzaganira nzabigeraho tugeze ku kibazo cyitonesha muri iki gihugu kuko rirari rugari nta izwi ikizwi ni kiniki ni ibini oya uriya mumwihorere ya mumwihorere ariko mujye mubanza mureba abantu bacu no bakiyibagiza ko nizibikazaramagi nizibikazaramagi uriya yatangiriye iya yatangiye ari igisekera mwanzi yatangiye ari urugemwe arakura abigiti agaba amashami ubabaye inganzamarumbo ariko hari ifumbire yabonye kandi iyo fumbire ntayo yaguze iyo fumbire nange uwayimpa kandi atari ukuvuga ngo turayiguha ari uko byagenze gutya na gutya uratwishyura kubera se iki ese kuki abantu bahinzi ba kijyambere bahembwa kandi ari inyungu zabo abahinzi n'aborozi ba kijyambere ntubabibona se ukabona rwose umuntu ngo bamuhembye amasuka ingorofani ibintu nk'ibyo amverope cheque ibintu nk'ibyo ngibyo kandi umusaruro w'ibyakoze urajya muri famiye ye icyo nshaka kuvuga rya nacyo nsorezaho twese turi turabana b'igihugu dukorera u Rwanda niba turi itangazamakuru dukwiye gufatwa kimwe kabone nubwo natana ukaza ukangurutse ariko twari twasezeranye twari twemeranyijwe ubu se ntabwo hari forum ntabwo hari ihuriro ry'imitwe ya politiki yemewe mu Rwanda ikorera mu cyo bita demokarasi consensusionnelle consensus yes yumvikanwe hey tushobora kujyana mu murongo umwe kandi bitambujije yuko utari bwitwaze ibyuma cyangwa ibyo ngenera hanyuma ngo ibyo ukora bitari byiza ibyo ukora ntibigende ngo sindi bubivuge oya kubera iki u Rwanda rufite ubutegetsi bungana n'itangazamakuru bomekaho nyuma ariko bidafite ahantu byanditse bakavuga ko ari ubutegetsi ariko ahandi niko bigenda buriya handi mu bindi bihugu ho kuri bije y'igihugu haba hari bije igomba guhabwa itangazamakuru irya leta n'iryigenga ariko byose ni kimwe ubutegetsi butatu nshinga amategeko nyubahiriza tegeko n'ubucamanza budafite itangazamakuru ntabwo u Rwanda ruba rusa gutya ntabwo bishoboka ikibazo kikaba ikiherero kubera iki ubu butegetsi butatu bwigabagabanya ingufu twese twagombye gukoresha z'amafaranga hanyuma byarangira ngo presse gutangaza amakuru banyamakuru muze mudufashe ntabwo bishoboka ibi bintu bishoboka rwose byumvikane neza ngo none se ngo ubundi ngo kuko washinze ikinyamakuru ngo nyine nagishinze kugira ngo mfashe igihugu mfatanye n'abandi kubaka igihugu none se babaduhamagarira iki uretse yikorana yajemo uribuka kuvuga ngo itangazo ritumira abanyamakuru muze tubabwire ibyo twagezeho ingengo y'imari mwakoresheje mwigeze muha itangazamakuru mu ijambo rimwe ibi bikwiye nabyo guhagarara u Rwanda rumva leta y'u Rwanda irakize pe kandi leta y'u Rwanda yubaha itangazamakuru ikunda itangaza iranaryemera leta ndavuga leta muri rusange nubwo harimo bamwe habuzemo agaki gafunga bamwe nyine batuvuze tuzabavuga se twari twabavuga ahubwo ariko principe national cyangwa icyumvikanwaho cyangwa icyo nemera yewe nka Zumani nuko leta y'u Rwanda ishyikira itangazamakuru guhenduraza nuko igihe kibaye gitoya ari kumaza no kubwisanzure bw'itangazamakuru ngiye ndisanzura
Njendi sanzura pe. Ngoza tujya tukuma ku maradio. Njendi sanzura ngubwa ni oya. Ntabwo u Rwanda ari ngarigari yawe ntukwiye ntabwo ukwiye kujya hari ngo wigire igitangaza. Nimwe na rimwe hana bacyurira aho. Nana bacyurira aho banzure ibaho kanakari. Nanjye ni ngira ibindi ngoramaho cyangwa ngoreka. Uzabibaza. Ariko bitandukanye no kujya hariya ngo uvuge ngo kakagabo uretse ko nari n'akagabo ndi umugabo ko ndubatse hatazagira n'abazajya batwibeshyaho ngo bumve ko turi abantu iwanjye bahita mu gihugu aho ntuye bahita mu gihugu kubera amarangi hari y'idarapo ry'u Rwanda bahita mu gihugu ntihatse kagira abantu batwibeshyaho rero ngo waratubangamiye ndababangamiye se ne nababangamira ahubwo ntabwo ari mwe mbangamiye ibibi mukura kandi nyamara igihe kiragera bamwe bakaza nyuma bakaza bakambwira ati burya cyagiye waradufashije bati waradufashije nibyo rero nuko tugomba kuba ku Rwanda kandi u Rwanda rurakomeye iki ni igihugu u Rwanda ni igihugu ibi bintu mvuze bizumvikane gutya bizumvikane gutyo rwa niba binashoboka abantu badukurikira bahe nimero ya telefone bajye baguha makuru yego banagire niba ntacyo bitwaye 0782 64 67 67 0782 64 67 67 abantu bashobora kumpamagara ngiye mvugana n'ibimenyetso kuko ndwanya karengane mvugana n'ibimenyetso ntabwo mvugana n'amagambo oya rwose ikindi abantu bajya hari bakumva ko ari ni nacyo nsoreza bakumva ko ari ibitangaza muri iki gihugu ngo nta wavuga ngo kubera ko ari ibi nibi nungire ntambwe urugero muri abo ngabo mvuga umugabo witwa Tumundahiro wita umushakashatsi nuko mbivuze yiyita umushakashatsi kuko yewe simwemera nk'umushakashatsi bitewe nuko nta gitabo cye ndabona yasohoye ku bushakashatsi akora uretse kujya mu bitabo by'abandi uretse kujya mu binyamakuru bya kera izo zakangura n'umurava n'umurwanashyaka na kamarampaka na kinyamateka ibyo natwe ari aho twese twaba abashakashatsi twese twaba abashakashatsi impamvu mbivuze nuko adakwiye guhabwa rugari muri uru Rwanda buri munsi mu gushinja abantu batarakirwa imanza abantu bagirwa imbabazi n'umukuru w'igihugu agahindukira erega buriya reka nkubwire yewe nibiba ngombwa ndaza kubisaba akurikiranweho kwigomeka ku byemezo bya nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda kandi afata bishingiye ku bubasha ahabwa n'itegeko nshinga gupinga cyangwa guhakana cyangwa gutesha agaciro icyemezo cy'umukuru w'igihugu n'ingingo z'itegeko nshinga rya Repubulika y'u Rwanda ryatowe n'abaturage ndaza gusaba rwose inzego zibishinzwe zibimubaza nizitabimubaza nge nzabizibaza ko mbifitiye uburenganzira nizimbaza impamvu mbizibaza nzabisobanura turi abanyarwanda iki ni igihugu cyacu tugomba kubanamo mu mahoro mu bworoherane mu bwumvikane bishingiye kuba ari igihugu kigendera ku mategeko nta muntu ukwiye kujya hariya ngo yigire ninde se ubu rero njye hariya mvuge ngo ndi umunyamakuru gitangaza kubera ko mbimazemo imyaka 20 oya ariko nawe ntukwiye kujya hariya ngo wigire wumve ko nta muntu ugukoraho uriya ni mwene kanaka ejo nanjye bazabwira ngo ni yantera hamwe nge ntacyo bintwaye buranyitse intera hamwe se
ndabisanga ku meza y'iwanyu biramfata se ibyo byararangiye ibyo byararangiye uranyita intera hamwe ese ubundi ndibaza niba uzi ko Theo cyangwa Sumani hari umu genocide wajyanye ayo makuru mu nzego zibishinzwe wajyanye ayo makuru mu nzego zibishinzwe rwose ukagenda muri Libuti do ubwo mubona uriya mugabo Asumani turi buriya n'umwicanyi n'intera hamwe do turabantu yije dore ibimenyetso mbere yuko uvuga ngo ni umujenoside ntabwo ari byo abantu bakwiye kuva mu byo barimo tukayoboka umuco w'ukuri umuco w'uboroherane n'ubwubahane n'agaciro umunyarwanda akwiye kugira nta munyarwanda ukwiye kugira ijambo risumba iry'undi nta munyarwanda ukwiye kugira agaciro gasumba kundi nta munyarwanda ukwiye gutoneshwa undi ngo akandagirwe nta munyarwanda ukwiye kuvuga undi aceceke azibe harageze ibi ni umusanzu turimo turuba ku Rwanda kandi ejo bundi bituvuga umusaruro wabyo abakiri bato nibo uzagirira akamaro turagushimiye cyane ku mwanya waduhaye n'ubutaha tuzongera tuganire kandi tugushimiye ko waduhaye umwanya murakoze cyane Theo umugore mwiza namwe murakoze cyane.